Wandemanye umutima ukuramya. Papa, Yesu ashimwe. Ahimbazwe, mwana wawe. Maze iminsi buriya nshaka kuzajya gusenga, ariko Mana, ndumva nuzuye amavuta. Papa, ndakubwiza ukuri, orosokoto pokoroshikoto. Papa, ndagira ngo njye gusenga, Imana inkureho ibi byaha. Ugiye gusenga, genda usenga shawe, Imana izakugirira neza, mwana wawe. Kandi nshobora kuza ninze, papa. Gutinda gutaha, mwana wawe? Yo, genda urare mu cyumba cy'amasengesho, nushaka uzagaruka ejo, mwana wawe. Nitumara kwambuka Yorodani. High Vibes Radio. High Vibes Radio. Uyu munsi ni Sunday harya, ye baba we! Plot nari mfite, ese ubu nkatire we? Muzi ko nibagiwe church. Yezu we, Satani wanyinjiriye, toka, ndakwirukanye! Hey, tujya gusenga, muze tujya gusenga. Hey, tujya gusenga, muze tujya gusenga, tujya gusenga ya, muze tujya gusenga. Hey, tujya gusenga, muze tujya gusenga. Hello chérie, itegure nze tugende muri lodge, kandi uyu munsi ntabwo turi butahe, turararayo. Amena. Mana, ndagushimira ko wampaye umwana umeze nka Semuhanuka, ukunda gusenga. Uyu munsi ni Sunday harya, ye baba we! Plot nari mfite, ese ubu nkatire we? Muzi ko nibagiwe church. Yezu we, Satani wanyinjiriye, toka, ndakwirukanye! Don't forget to subscribe.